Izi ni seleri. Seleri ni imboga zikoreshwa cyane nk'ibirungo, murabizi mwe mukunda kujya mu gikoni mugateka. Uyikoresha nk'ikirungo, cyaba ikirungo cy'ibiribwa bikomoka ku bimera, cyaba ikirungo cy'inyama cyangwa se andi mafunguro atandukanye. Menshi rero bazirunga muri salade cyangwa se ukaba wateka ibiryo byamaze gushya ukazikatiramo, ukarunga ibyo biryo. Reka nkubwire ko rero seleri ubundi biba byiza iyo utazikaranze mu mavuta, ukazishyira mu biryo bihiye cyangwa se ukazishyiramo biri hafi gushya. Ni intungamubiri zibonekamo cyane, ukazirya zuzuye. Ngwaye ikaze muri kiganiro cya none, nitwa Isabelle Dusengimana. Nizere ko wakanze kuri subscribe, kandi niba utarayikandaho reka nizere ko ugiye kuyikandaho. Muri iki kiganiro cy'ubuzima tugiye kurebera hamwe ibiri muri seleri. Seleri ubundi habamo iki? Seleri uretse ibibamo ubundi ibyo ngibyo bituma seleri zigira akamaro kayo ku buzima bwa muntu. Hanyuma mu gusoza ikiganiro turareba icyitonderwa, tureba ngo ni bande batemerewe kurya seleri, ese seleri zagengarwa ku uhe muntu. Ikaze rero, reka nizere ko wahisemo neza ugahitamo Hot 250 TV yacu yizewe, wakanze kandi kuri subscribe. Duhereye rero ku biri muri seleri cyangwa se ibiri muri iki kirungo umuti uruboga. Seleri dusangamo imyunyungugu irimo nka sodium, dusangamo calcium, dusangamo umuringa, dusangamo zinc, ndetse muri seleri dusangamo n'umunyungugu wa magnesium. Ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo dusangamo imyunyungugu gusa, ahubwo muri seleri dusangamo vitamine A. Abayizi murabizi ko vitamine A igira uruhare mu kurinda amaso yacu ntiyangirike cyangwa se ngo hure n'uburwayi runaka. Dusangamo amavitamine B atandukanye nka B1, B2, B6 ndetse na vitamine B9. Muri seleri kandi dusangamo vitamine C. Iyi ni umwihariko cyane ku kongera ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Indwara zitandukanye ntizikwibasire kuko ufite abasirikare bahagije, ufite ubudahangarwa bw'umubiri. Harimo kandi vitamine D. Akenshi ubundi iyi vitamine tuyisanga mu mirasire y'izuba, ariko kuri ka kazuba k'agasusuruko. Dusangamo kandi vitamine E, tugasangamo na vitamine K. Izi rero ni vitamine dusanga muri seleri. Dusangamo kandi n'ibindi binyabutabire uretse iyo myunyungugu ndetse n'amavitamine. Dusangamo ibinyabutabire bitandukanye ndetse na za fibre. Fibre zidufasha mu bijyanye n'urwungano ngogozi, bigatuma ibyo twariye bijya mu mubiri neza, intungamubiri zigasigara mu mubiri, hanyuma imyanda igasohoka. Ikaze rero turebe noneho akamaro ka seleri tumaze kureba ibiri muri seleri. Seleri ni umuti mwiza cyangwa se ni ikirungo cyiza, ni uruboga rwiza. Biraterwa n'uko wiyita, arabayita ikirungo, arabayita imboga, cyangwa se aravuga bati seleri ni umuti. Kugabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Niba ufite icyo kibazo cyangwa se niba wifuza kutazagira umuvuduko ukabije w'amaraso, reka nkubwire ko seleri ari umuti mwiza kuko habamo ibinyabutabire bitandukanye, harimo phthalates. Ibi ni ibinyabutabire bigenda bikagabanya cya gipimo cy'imisemburo itera stress mu mubiri. Stress mu mubiri iyo uyigize ni handi usanga imiyoboro y'amaraso yafunganye, cyangwa se ugasanga umuvuduko w'amaraso nyine wabaye wa wundi udasanzwe, uri hejuru cyangwa se uri hasi. Ibi rero bituma, ni ukuvuga ibyo binyabutabire bituma ibipimo cyangwa se imiyoboro y'amaraso igenda ikaguka, bityo amaraso agatembera neza, ntihabeho kandi ibintu byo kongera umuvuduko wayo. Iyo rero bibaye ibyo ngibyo wariye seleri neza, birinda n'indwara zinyuranye z'umutima. Reka nkubwire ko rero uretse icyo ngicyo, seleri zinadufasha mu kugabanya cholesterol. Cholesterol ziri mu bwoko butandukanye, hari nziza hari n'imbi. Izo tuvuga rero ngaha kuzigabanya ni za zindi mbi zigenda zigafunga imiyoboro y'amaraso, ni ibinure bibi mu mubiri. Kurya seleri rero buri munsi bishobora kugabanya cya gipimo cy'ibinure bibi mu mubiri, ikaba cholesterol nziza, igahinduka nziza, ntigende ngo yirunde ku muyoboro w'amaraso ngo ibe nk'ingesi mu mijyana y'amaraso. Ibaza umujyana w'amaraso wagiyemo ingesi, reka tubigereranye nka gutyo. Icyo kintu reka tukite nk'ingesi, umuyoboro w'amaraso wagiyemo ingesi, ntabwo amaraso atembera neza. Ikaba kandi ya cholesterol yahinduka nk'ingese nyine, bigatuma amaraso adatembera neza kuko imiyoboro yayo irafunze. Hari rero kiriya kinyabutabire cyitwa phthalates, kiragenda kigatuma habaho n'ikorwa ry'indurwe, nayo ikaba yagabanya cya kigero cya cholesterol mbi mu maraso cyangwa se mu mubiri. Kugabanuka kw'iyi cholesterol rero bituma imikorere y'umutima igenda neza, umutima ugakora neza, ugatera neza, nta ndwara z'umutima zikwibasira kuko bya binure bibi ntabwo biri mu mubiri wawe. Harimo kandi na za fibre cyangwa se indodo zigenda zigatuma cholesterol mbi ibasha gusohorwa mu mubiri ugasigara umeze neza cyane. Seleri rero kuzirya kandi kamaro kayo zituma wirinda indwara zimwe na zimwe, ntabwo ari zose
ni indwara zimwe na zimwe. Uti kubera iki? Seleri ziragenda zigafasha mu gusohora ya acide urique. Acide urique izwiho kuba wenda yatera umuntu indwara ya gute, ugasanga hari mu ngingo hamwe na hamwe hipfundaguritse cyangwa se hahora hakurya ubyimbirwe n'ibindi. Biterwa n'uko rero seleri zigenda zigafasha umuntu kwihagarika inshuro nyinshi. Iyo yahagaritse inshuro nyinshi ya acide urique irasohoka nta guma mu mubiri, bigatuma rero iba nziza cyane ku bantu bafite uruhago rudakora neza, abantu bafite impyiko zidakora neza, ndetse biragenda bikarwanya na bwa bwandu bw'umuyoboro w'inkari ku bagore. Infection urinaire ntabwo uzongera kuzigira niba urya seleri ukayizijya neza, uyinywa mu mutobe, uyirya ku biryo cyangwa se uyirya mu masereri, uranayihekenya kuko seleri ni umuti mwiza. Irwanya rero n'indwara zo mu ngingo, izi nazivuza benshi bakunda kuzita rubagimpande. Mu ngingo ukumva harakurya, haba hano mu ruhinyiro rw'amaboko, haba mu bujana, haba mu mavi, cyangwa se ahantu hose hari urugingo nyine ukumva harakubabaza muri articulation. Reka rero nkubwire ko izo ngingo cyangwa se iyo wita rubagimpande ndetse na za gute no kurwara gute biba birimo, biragenda rero bikarwanya izo ndwara. Zizora kandi kurwanya no kubyimbirwa, ndetse bikanarinda ko mu ngingo harekamo amazi. Hari igihe mu ngingo harekamo amazi, ubwo ni ubundi burwayi, nuko nyine ukabona habyimbye kubera ko haretsemo amazi. Ku bantu rero babazwe bitewe wenda n'izindi ndwara zifata mu ngingo, kuzirya bibafasha kongera kwisana ahangiritse. Niba warabazwe ukarya seleri, ahangiritse nyine hisana vuba, udategereje igihe kirekire ngo hakire. Ibindi kandi nakubwira kuri seleri akamaro kazo, zirinda kanseri. Reka nkubwire ko kanseri iyo ari yo yose muri seleri harimo bya binyabutabire nabikubwiye. Ibinyabutabire birimo flavonoids, harimo phtalates. Ibyo binyabutabire rero byose bizwiho kugenda bigahangana na kanseri zitandukanye, bigasohora mu mubiri bwa burozi. Ubundi kanseri iterwa no kwa uburozi bwagiye mu mubiri ntibusohoke, bigatuma kanseri rero iza cyangwa se igakura. Ibyo rero ibyo binyabutabire bisohora bwa burozi mu mubiri, kanseri ntibashe kuza. Ikindi kandi nta nubwo ari ibyo gusa, kuko muri seleri harimo n'icyitwa kumare. Kumare rero zikaba zongera ingufu, ubudahangarwa bw'umubiri, indwara zitandukanye ntizikwibasire. Byose binatuma rero ibyakwangiza umubiri nyine bisohoka, ukaba ari umubiri urinzwe ndetse ukarindwa kanseri. Icyo nakubwira ni uko seleri igenda ikongerera ingufu ubudahangarwa. Iyo tuvuze ubudahangarwa ujye wumva ya vitamine C, kuko ikintu cyose gikungahaye kuri vitamine C kiragenda kikongerera ingufu ubudahangarwa. Kongerera rero ingufu ubudahangarwa, vitamine C iri ku isonga mu byongerera ingufu ubudahangarwa. Iyo rero ifatanyije hamwe n'izindi cyangwa se n'ibindi binyabutabire bigize seleri, bituma za ngufu ziyongera, hehe no kurwara. Uzajya ubona hari umuntu utajya urwaragurika, niyo yarwaye akarwara nyine kakikiza atiriwe ajya kwa muganga, nuko afite ubudahangarwa bwuzuye. Ku biryo rero cyangwa se kurya seleri kenshi biragenda bikagabanya ibyago byo kurwara ibicurane, bigakurira n'izindi ndwara zinyuranye za zindi zandura. Uracyakurikiye What 250 TV yacu yizewe, njye nitwa Isabelle Dusengimana. Turi kurebera hamwe ibikiza cyangwa se akamaro ko kurya seleri. Twarebye ikiri muri seleri, turi buze gusoreza ku cyitonderwa. Kugabanya rero uburwayi bwa asima, seleri ni umuti mwiza. Ibi nabyo biterwa na ya vitamine C seleri ikungahayeho, ikaba ifasha rero mu kurwanya indwara zirimo asima, irangwa ahanini no kuba utabasha guhumeka neza, kuko uyirwaye abahumeka nyine acurana umwuka, kumva umwuka ntabwo uza neza. Seleri ni umuti mwiza wa asima. Ikindi nakubwira ni uko ifasha mu mikorere myiza y'imitsi n'amaraso. Ibi byose nabitindaho kubera ko izo fibre, iyo vitamine C, izindi ntungamubiri dusangamo nka za vitamine A, vitamine B, B9 na B6 birizwiho gufasha mu mikorere myiza y'iyi miyoboro y'amaraso cyangwa se n'imitsi. Gusohora amazi mu mubiri rero nabyo buriya seleri irabikora, kuko umubiri wacu ukenera amazi, ariko n'igihe haba harimo byinshi bitandukanye byakwangiza umubiri. Seleri rero kubera ko ikize kuri sodium na potassium n'imyunyugugu, biragenda bigafatanyiriza hamwe mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri. Amazi mu mubiri ntabwo agomba kuba ku rugero rwo hejuru cyane. Umubiri ubundi uba ugomba kugira amazi ahagije. By'umwihariko rero potassium dusanga muri seleri ituma ya mitsi y'amaraso yaguka, bikagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Reka ubwire ko ku bantu barwara migraine, abantu benshi iyo uyivuze uhita wumva ko ari wa mutwe ukurira igihande kimwe.
ukumva iki gihande kimwe mu mutwe wari ukurya, iyo ni migraine. Urwanwa rero no kuba seleri harimo ya kumare, iyi ngiyi iragenda hari ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko biterwa n'uko ya kumare igenda ikagabanya igipimo cya nitric oxide. Iyo ngiyo rero ijya mu bwonko kandi izwiho no kuba itera migraine cyangwa se gutera wa mutwe ukurira uruhande rumwe. Ku bantu rero bafite ibibazo bya rubagimpande nk'uko twayibonye muri seleri harimo ibinyabutabire bitandukanye. Mu gukora umutobe wayo, ni ukuvuga umutobe wa seleri, biragenda ugasangamo 85% rya free MB. Ibi ngibi rero ikaba izwiho guhangana n'indwara y'imitsi ndetse na rubagimpande. Ku bantu barwara diabete, seleri urayemerewe kuko izwiho kugenda ikongera ingufu, ikongera ingufu, cyangwa se umuntu uribwa cyangwa se umuntu ufite diabete cyane cyane kuko zikize kuri fibre, zikaba zaranerekanwe cyangwa se zaragaragajwe ko zifasha mu guhangana na diabete. Babwire ko rero zinarwanya indwara z'amaraso. Ni byinshi cyane nakubwira kuri seleri. Indwara z'amaso, yego, indwara z'amaso, kuko kugenda ugafata seleri ukayikamurira hejuru y'amaso cyangwa se hejuru hano y'ingohe, biragenda bikarwanya zimwe mu ndwara z'amaso. Kandi mu gihe uko twasanze ko seleri ikize kuri vitamine A. Vitamine A ni nziza ku buzima bw'amaso. Si n'ibyo gusa kuko binafasha mu kurinda kutareba neza cya gihe ugeze mu zabukuru cyangwa se ugeze mu gusaza. Ibindi kandi nuko seleri ziragenda zikaruhura uturandaryi, kuko muri seleri habonekamo za calcium, ikaba izwiho kwifashishwa mu guhangana n'ibibazo by'urwungano rw'imyakura cyangwa se systeme nerve. Ikindi kandi kugabanya ibiro reka mbitindeho kuko mu mutobe cyangwa se ji ya seleri uyinywa ku buryo buhoraho mbere ya buri funguro. Wakoze ji ya seleri mbere y'uko ugiye gufata ifunguro urayinyweye. Ihangana rero no gutakaza ibiro. Ku bantu bifuza gutakaza ibiro, seleri ni umuti mwiza kuko zirimo karori nkeya, ariko nanone bigatera kumva uhaze. Umuti wa seleri bitera igihagisha nk'uko harimo fibre nyinshi, bityo rero byanagufasha gukoresha karori nkeya wifitemo, ubundi uticishije inzara rwose kandi ukumva uhaze wanyweye umutobe wa seleri, waba rwose ugiye kugabanya ibiro ku buryo bwinshi. Reka mvuge ku bindi bintu seleri idufashaho twihuse. Zifitiye runini umubiri wacu muri rusange kuko ibice byose biraribwa. Ibyo tuzi twebwe ni amababi, ariko burya habamo ikijumba. Seleri igira ikijumba kiraribwa, seleri igira utubuto turaribwa. Kuzirya rero cyangwa se kurya seleri ku buryo buhoraho bifasha mu kurwanya no kurinda indwara zitandukanye zafata impyiko, zafata umwijima, zafata impindura, zafata agasabo k'indurwe, kurinda indwara z'imitsi, kwitumya impatwe, asima, umuvuduko udasanzwe w'amaraso, kubura amaraso, ndetse zinafasha mu gukomera kw'amenyo. Reka turebe noneho icyitonderwa dusoza iki kiganiro cy'ubuzima. Seleri twabivuze, utubuto twa seleri tubamo amavuta, tubamo flavonoids, tubamo kumare, tubamo n'akandi ka acide. Ibi rero si byiza cyane kuturya mu gihe utwite. Niba utwite turiya tubuto twa seleri ntukaturye kuko bishobora guhungabanya umwana uri mu nda, ikaba inda yanavamo. Naho rero niba udatwite byose rwose urabyemerewe kubirya ku gipimo kandi ushaka. Nta kuvuga ngo ndanywa seleri ingana gute, ku gipimo ushaka. Ku bagabo ho ngo bavuga ko atari byiza kurya seleri cyane cyangwa se kuzirya kenshi, kuko buri munsi uramutse uziriye uri umugabo bishobora gutera intangagabo kudakora neza cyangwa se zikagabanuka. Bitewe n'uko kandi izi mboga no ku bantu bakuru bazihekenye, ukumva iyo uzihekenye cyangwa se iyo zitetse ubona ko zitanoga neza. Ku mwana rero niko bigenda. Ni byiza ko wazigaburira nibura umwana urengeje umwaka, ntabwo ari byiza kuziha umwana uri munsi y'umwaka. Ngaho nguko rero nk'uko twabivuze dutangira, ikindi ntabwo seleri ubundi wakwiriye kuzikaranga mbere mu mavuta. Karanga ibindi, ariko seleri uze kuzishyiramo ubona ko ibiryo biri hafi gushya, niho intungamubiri zose tuzibona. Kandi kuzirya kuri salade cyangwa se ukazikatira ku byo twariye bihiye cyangwa se biri hafi gushya byagufasha cyane, cyangwa ukazikoramo umutobe. Ndabashimiye cyane, ndabifuriza kugubwa neza. Nitwa Isabelle Dusengimana, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Reka nizere ko dukomeza gukurikirana ibiganiro bitandukanye by'iyi televiziyo kugira ngo twunguke byinshi mu bijyanye n'igikoni, ubuzima, amakuru, utuntu n'utundi zagenda bibagezaho rwose uko mubishaka. Andika comment niba aricyo wifuza ko twakuganirizaho ubutaha, niba wifuza ko aricyo twagutegurira. Icyifuzo cyawe ubundi kiba ari nk'itegeko. Bifurije kugira ibihe byiza.